Inkuru ni uguturuka mu Bushinwa. Inkuru ni iy'indwanyi n'ingende. Iyi nkuru ni iy'umusore witwa Li Wei. Ibya Li Wei byaje kugenda ute? Iyi nkuru ni inkuru ibabaje, uri buyumve ikagutera agahinda, ariko nanone ikananezeza. Nawe unyumvire. Iyi nkuru yitwa "Amarira ya Li Wei n'isezerano ritigeze risohozwa". Izuba mu gihe ryarengaga imisozi ya Huangshan, urumuri rwa nyarwo rukagwa ku ishyamba rituje nk'aho riri gusezera ku isi. Aho niho Li Wei, umusore w'imyaka mike ariko ufite umutima uremerewe n'amateka, yahagaze yiteguye kurwana. Atari ndetse ntiyari afite n'imbunda, atari n'inkota, ahubwo ni umutimanama we. Imbere ye hari inkende y'umweru yitwa Bai Wan. Ntiyari inyamaswa isanzwe. Bai Wan yari inshuti ye, umuryango we, ndetse n'icyibutso cya nyuma cya se. Nawe unyumvire, bari bahuriye ku mateka. Wumve iyi nkuru yose. Ibuka kuduhereza subscribe kuri YouTube channel yacu na like. Nanone se wa Li Wei cyangwa Li Wei, Zhang Qiang, yari umusirikare w'umuhanga wahisemo kuva ku rugamba akaza kuba umwigisha w'imyitozo yo mu mutima, icyo twita kung fu, yayigishirizaga mu misozi. Umunsi umwe Zhang Qiang yararwaye bikomeye cyane. Mbere yo gupfa yafashe ukuboko kwa Li Wei aramubwira ati: "Mwana wanjye, Bai Wan azaguherekeza." Ubwo ni ya nkende. "Ntuzigere uhangana nawe, uzahora umwibuka nk'uko uzibuka so, mwana wanjye." Ariko isi ntiyigeze yubaha ayo magambo. Byaje kugenda ute? Nyuma y'urupfu rwa se, abari bayobowe n'ishyari n'ubugome bagabye igitero ku rusengero rwabo rwo mu ishyamba. Bavuze ko Bai Wan ari ikiremwa giteye ubwoba kigomba kwicwa. Li Wei yararize cyane, arataka, asaba imbabazi, ariko ntabwo bigeze bamwumva. Bai Wan ako kanya nawe yarebye kure, arirukanka, arahunga, ajya mu misozi miremire, umutima we wuzuye ubwoba n'agahinda. Li Wei asigara wenyine, umutima usadutsemo kabiri, urukundo n'inshingano. Nyuma y'imyaka myinshi yari ishize, Li Wei yarakoze, yabaye umwigisha ukomeye, ariko umutima we wari wuzuye igikomere kidakira. Umunsi umwe wumvise inkuru ivuga ko mu ishyamba rya Huangshan hari inkende y'umweru itera abantu ubwoba. Li Wei yahise amenya ko ari Bai Wan. Yagiye kuyishaka cyangwa yagiye kumushaka. Ati: "Not to kill him but to save him." Ntabwo yari agiye kumushaka kubwo kumwica, ahubwo yari agiye kumushaka kubwo kuba yamukiza. Bahuriye aho ngaho nakweretse ku ifoto. Ishyamba, izuba riri kurenga, isi imeze nk'igiye guceceka. Bai Wan ntiyamenye Li Wei. Mu maso ye hari umujinya n'ubwoba by'imyaka myinshi. Yatekerezaga ko nawe aje kumwica. Nawe yumvire. Bahuje intoki, ku ntoki zabo zari zifite inkovu ndetse icyo twita kentusi, nk'abarwanyi, ariko mu mitima yabo hari urukundo rwashaje. Li Wei yarwanye arira. Buri ntambwe yakoraga yibukaga se, buri gihano yageragezaga yibukaga isezerano. Amaherezo, mu mwanya muto, Bai Wan yarakomerekejwe. Nawe unyumvire, ya nkende yarakomerekejwe. We yahise ahagarara, ajugunya kure imbaraga ze, arapfukama, arataka ati, araboroga ati: "Bai Wan, Bai Wan, Bai Wan, ndi Li Wei, nyitegereza, ndi Li Wei, ndi umwana wa Zhang Qiang, naje kugusaba imbabazi, ndetse sinazanywe no kukwica." Inkende yahagaze ihagaze ingende, maze amarira ayishoka ku matama. Mu maso yayo hashotse amarira nk'ay'umuntu. Yegereye Li Wei, iramukorakora, imukora ku gituza nk'aho ishaka kumubwira iti: "Naragutegereje, Li Wei." Ariko ntabwo byatinze, igikomere cyari gikomeye. Bai Wan yagiye agwa buhoro buhoro mu maboko ya Li Wei. Izuba. Ryarinze rirenga burundu. Li Wei yararize, arataka, ijwi rye rigasakara mu misozi. Yaravuze ati: "Data, data, nananiwe kurinda isezerano. Isezerano ryanjye ryarapfuye, ryarangiritse." Uwo munsi Li Wei yasize urugamba, asiga isi, aba umusirikari w'amarira. Buri munsi ajyaho Bai Wan yapfiriye, akicarana n'ituze, akavuga ati: "Hari intambara zitsindwa n'intsinzi, ariko zigatsinda umutima." Yahavugiye amagambo menshi. Iyi nkuru ntiyigeze yandikwa mu bitabo by'amateka, ariko imisozi ya Huangshan iracyumva amarira ya Li Wei, kandi uwumva iyi nkuru ntiyabura icyo akuramo amarira ya Li Wei, ndetse n'urukundo rwahuzaga Bai Wan na Li Wei ndetse na papa wabo byari ibitangaje, ko nanone hari isezerano ryo mu mutima, iyo rishenywe ryongera kubaka ukundi. Abakunda cyane cyane, Imana ikomeze ibandebere icyoroshye. Yabagezagaho iyi nkuru ni Fabien. Reka kuduhereza like kuri iyi nkuru. Ndabakunda cyane cyane, ciao.